Shalom, Kristo Yesu akuzwe. Turi kwa kane tariki ya 21 ukwezi kwa 12 2023. Turahimbaza mutagatifu Petero Canisio. Abitwa iryo zina mbifurije umunsi mwiza. Bavandimwe, turiho turagenda twegera Noheli. Inyuze mu mijyi ikomeye yaba mu Rwanda cyangwa mu bindi bihugu, abantu batangiye gutaka baratakira Noheli ku buryo butangaje. Ariko ikibazo nibaza ni iki ngiki? Ese ko turimo dutaka amazu, tugataka imihanda, tugataka amaduka n'izindi nzu zose dukoreramo, ese turataka n'imitima yacu? Ko turiho tugura inyama, tukagura ibirayi, tuzateka n'amashaza n'ibindi byose tuzarya, ese umutima wawe watangiye kuwutegurira Nyagasani ku buryo yahagera akavuga ati mbega ikiraro cyiza mvukiyemo? Nagira ngo nibutse Abakristu guhabwa amasakramentu, guhabwa penitensiya, kwegera Nyagasani. Nagira ngo nibutse Abakristu gukura icyaha mu mitima yabo, icyaha icyo ari cyo cyose, kwa urwangano, kwa amatiku, kugira nabi. Mperutse kuganira n'umucamanza w'inshuti yanjye ambwira ukuntu ubu imanza ziri hejuru ni imanza za divorce, ni imanza z'ubutaka, amakimbirane. Muvandimwe, wasanga nawe uri muri ibyo bibazo. Noheli y'umwaka ushize uko yagusize akaba ari nako indi igiye kugusanga. Va ku by'inyuma ujye mu mutima wawe uhasure urebe uko uhagaze. Reka tuzirikane isomo rya mbere riri mu gitabo cy'indirimbo ihebuje, umutwe wa kabiri, umurongo wa 8 kugeza ku 14. Ndumva ijwi ry'uwo nkunda ngo yaraje arataraka mu mpinga arasimbuka imisozi. Iyo umuntu yiteguye umushyitsi w'imena arashyuha arashya, ariko ubu turiteguye umushyitsi muhire, umwana w'Imana. Reka natwe tunezezwe nuko agiye kuza iwacu. Ngo yaraje rero arasimbuka imisozi, uwo nkunda ameze nk'isha cyangwa ishashi y'impara. Dore ngo yari inyuma y'inkike yacu, ararungurukira mu madirishya, arahengereza mu mbariro. Uwo nkunda yateruye kuvuga ambwira ati haguruka shuti iyizire mwiza wanjye, dore itumba rirashize, imvura irahise yaracitse, indabo zakuriye igihugu, igihe cy'inkera cyageze, ijwi ry'inuma ryumvikanye mu gihugu. Umutini waturitse imbuto zawo za mbere n'imizabibu yarabije iratama impumuro zayo nziza. Jya uhaguruka shuti iyizire mwiza wanjye, akanuma kanjye kibera mu mitutu y'urutare, mu bwihisho bw'imanga. Reka nirebere mu maso yawe, niyumvire n'akajwi kawe, kuko ijwi ryawe rinshimishije n'uburanga bwawe bugatera ubwuzu. Mu ndirimbo ihebuje, Cantique des Cantiques, uyu muntu turabona ko yiteguye uwo akunda, amutekereza akagira akanyamuneza, yumva atakwishima batari kumwe, ndetse akamubwira n'amagambo meza y'imitoma y'urukundo. Natwe reka duhimbire indirimbo uyu mwami uje atugana, amakorali ahimbire Nyagasani ibisingizo bimukwiriye, kandi nawe witegure mu mutima, maze Noheli izagusange udasanzwe wizihiye Imana, kuko uje gusanga adasanzwe. Ni umwami w'isi n'ijuru, ni uwagukunze utarabimenya, ni uwagukunze udakunditse, ni uwagukunze ntacyo aguca, n'uzahora gukunda. Reka natwe tumubwire ko tumukunda aze yisanga. Ngwino Nyagasani Yesu. Turazirikana Zaburi ya 32. Nimukomere mu mashyi Uhoraho, nimumuririmbire indirimbo nshya.
hagiye nitegereza abantu baje mu kiliziya ugasanga ari abantu baza abandi bakome mu mashyi bakifata neza bakamera nk'abantu baje kurebera bavandimwe reka dukomera amashyi uhoraho ejo bundi hari ahantu nagiye kwigisha ndimo mbabwira nti hari igihe abantu bitegura Noheli bakagura imyenda myiza bakagura ibiryo byiza bakagura inzoga cyangwa bakabika amafaranga ku mufuka yo kuzanywera ariko uwo munsi ntibagere mu kiliziya muvandimwe ntabwo uramenya Noheli cyari cyo uramenya ko Kristu yavuye mu ijuru agakora urugendo rurerure ngo akugereho ubimenye hari icyo wakora wajya kumusanganira ukamukomera amashyi ukamuririmbira ukamutangarira ukamutangaza reka rero ubwo tugifite akanya ko kwitegura twongere turebe imitima yacu ivanjili ntagatifu turayisanga kwa Luka umutwe wa mbere umurongo wa 39 kugeza kuri 25 muri iyo minsi Mariya yarahagurutse agenda yihuta ajya mu misozi miremire mu mujyi wa Yuda ngira kwa Zakariya aramutse Elizabeti nuko Elizabeti yumvise indamutso ya Mariya umwana atwite yisimbiza mu nda maze Elizabeti yuzura Roho Mutagatifu bavandimwe ivanjili ndayikunda cyane nkunda ukuntu Mariya yahagurutse yihuta kujyana inkuru nziza wihuta aragenda nta kintu yakoze yaragiye ngo ahobere Elizabeti amuhoberana urugwiro igishyika ubwuzu mu kinyarwanda tuza abantu b'abakecuru bajyaga baturamutsa mwana wa uraho akakugira gutya abo bantu ntibakibaho abantu basigaye bakorana imbagara kubera iki nta mwanya bafite bene abo babyeyi baguha umwanya akaguhobera akongera akakureka akongera akaguhobera ntekereza ko Mariya yahobeye Elizabeti muri ubwo buryo bumuha ikintu cyitwa urukundo indamutsi iri mu rukundo ariko ubu noneho dufite n'abantu bataha bakajya no mu rugo rwawe ntibasuhuze nabo mu rugo ntusuhuze umugore wawe ntusuhuze umwana wawe hari abagabo batavuga ngo nzanira kama mbiri nzanira atashuhuje umuzamu akagukingurira ntumusuhuze umwana wawe ukaba utazi uko yewe ku ishuri ntumusuhuze dufite abantu bajya ku kazi bakava mu rugo badasezeye mbese mumbona ngenda mumbona ngaruka Mariya asuhuje Elizabeti Elizabeti yuzura Roho Mutagatifu ni ukuvuga kugira ngo yuzure Roho Mutagatifu ni uko Mariya yari yifitemo Roho Mutagatifu bavandimwe ese aho tunyura aho duhura nabo mu nzira wuzura Roho Mutagatifu cyangwa abakubona abo usuhuza abo uvugisha wuzura agahinda buzura ubwoba hari abantu tubona tugakangarana tugahunga hari n'ababyeyi bamwe bagira umwaga bataha mu rugo bagahita baceceka abantu bose buri wese yinyegereza ku mugana w'abavukanyi ahunga guhunga wigize gitinywa wigize umuntu ukangaranya abandi ni ukuri uwuha ikiganza uyu munsi yuzura ibyishimo usuhuza uramutsa muha ibyishimo kandi burya iyo ugiye ahantu bakagusuhuza batakwitayeho cyangwa batakureba cyangwa batakwishimiye uhita ubyumva muri wowe mureke rero Mariya twigishe gutanga Roho Mutagatifu kuko natwe twarabatijwe twarakomejwe twasendejwe Roho Mutagatifu Elizabeti rero yumvise iyo ndamutso umwana atwite yisimbiza mu nda maze Elizabeti yuzura Roho Mutagatifu reka dusabire abagore batwite maze abana babo buzure Roho Mutagatifu bagire ababatera ibyishimo bagire ababaha uyu munezero
uyu mwana wari mu nda ya Elizabeth yagize. Elizabeth rero arangurura ijwi ati wahebuje abagore bose umugisha n'umwana utwita arasingizwa. Mariya wahebuje abagore bose umugisha. Iri sengesho rero rikaza muri ndakuramutsa Mariya. Hari abantu bavuga bati ndakuramutsa Mariya, biriya bintu byo kuvuga ndakuramutsa Mariya ntacyo bivuze, ariko bifite inkomoko muri Bibiliya. Ni marayika wavuze ati ndakuramutsa mutoni w'Imana. Dore Elizabeth yongeyeho ati wahebuje abagore bose umugisha, hanyuma ati n'umwana utwite arasingizwa. Elizabeth arahanuye kandi ubuhanuzi bwe buzakwira isi yose ndetse bwatugezeho. Niyo mpamvu buri gitondo, buri saa sita, turi mu nzira cyangwa turi mu kazi, turamutsa Mariya. Twaramutse Mariya mutoni w'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Kirizika twongereraho agace kuvuga ngo udusabire, kuko turi abanyabyaha, udusabire ubu ngubu n'igihe tuzapfira. Elizabeth atanga ubuhamya, mbikesha iki kugira ngo umutegetsi wanjye agenderere? Mbikesha iki? Nawe nta kimana yaguciye, hari byinshi yaguhaye. Dore mbaye nyumva indamutso yawe, umwana yisimbizanya ibyishimo mu nda yanjye. Urahirwa wowe wemeye ko ibyo watumweho na Nyagasani bizaba. Urahirwa Mariya. Nguko rero uko uru ruzinduko rwagenze, uruzinduko rw'ineza, uruzinduko rw'amahoro, uruzinduko ruyobowe na Roho Mutagatifu. Reka mbwire abantu bose bari mu ngendo, zaba ingendo z'akazi, zaba ingendo zo kujya gusurana, mujyane Roho Mutagatifu n'ingabire ze zose. Nyagasani bireke kandi umugisha we uhoreho urakabaho. Izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina.